gukase iyo mipira ariko urundi ruhande imbere gato hakaba ari na Onana. Iyo niyo kipe ya Lyon Sport ikora ibitego. Ariko ubu ngubu ntabwo bafite Onana ni bafite na Youssef Labo. Bijyatumye rero nanone agaruka Muhire Kevin muri Mediane. Nagaruka muri Mediane biraza gutuma yizenguruka kuri wa mupira. Uze kureba Kevin afata umupira arawuzenguruka inshuro nyinshi. Ariko cya gikorwa cyanyuma nicyo abantu benshi babategereje ya pass niyo ibura. Rero nibaza gushyiramo Rudasingwa bagashyiramo na Sanogo biraza kuza gutuma biraza gutuma ikipe ya Lyon Sport ishobora kugira uburyo bwinshi imbere y'izamu ndetse byanatuma inabona igitego cyo kwishyura igishego ishobora no kubona n'igitego cya kabiri kuko birashoboka ni minota 45 n'iminota myinshi. Hanyuma mu masegonda makeya ku mutoza Evel Rwasamanzi mu cyo cya kabiri yakora iki cyangwa se arakora iki kugira ngo igitego kimwe abone minota 15 akiryameho cyangwa se abashe kubona amanota yo kuri uno munsi? Mu masegonda make cyane Evel Rwasamanzi ibyo yagezeho navuga ko ari byiza. Ni igitego kimwe arayoboye, icyo ari buze gukora ni kimwe, ni ukudahaza guhindagura ikipe cyane cyangwa se kuza kuva muri systeme de jeu. Araza kugwa muri systeme de jeu ahubwo areba aho ashobora kuranforce cyangwa ashobora kongeramo imbaraga. Niba wenda tuvuge ku ruhande wenda kuri kabiri ariho bari kumenasa cyane, ashobora kuza gushyiramo umukinnyi ushobora kuza gufasha ku ruhande rwe rwa gatatu. Ariko ku byo yakinnye mu gice cya mbere ntekereza ko atari buze kubihindura cyane. Nubwo afite abasore bakiri bato bashobora kuza bagakina iminota 90 ariko kuri Yves Rwasamanzi ntabwo ntekereza ko ari buze guhindura imikinire ye nk'uko yakinnye mu gice cya mbere. Ashobora kuza kongera gukina amakontratake rero tuze tugaruke mu kanya dukomeza ari minota 45 igice cya kabiri tureba ese Lyon Sport iraza kuva inyuma yishyure ibashe kubona amanota yo kuri uno munsi ikomeze kwirukanka ku ikipe ya Kiyovu Sport na APR ziri imbere. Ese Marine iheruka gutsindira Lyon Sport hano ibyumweru iheruka gutsindira Lyon Sport mu mwaka wa 2011 yaba iri gukuraho ayo mateka atari